Do, re, mi, fa, sol, ra, si, do. Ndabasuhuje nk'uko bisanzwe, ni mwarimu Fred. Aka kanya rero ngiye kubereka amanota agize umuziki. Ayo manota rero ni aya ngaya: Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ngira ngo mujya mubyumva. Niyo nshaka kubereka kugira ngo nk'umuntu ushaka kugira ngo ayamenye, amenye gucuranga, ajye ayakora. Twatangira. Iri nota mureba mfashe gutya baryita do. Mwitegereze neza murebe uru rutoki rwa mbere niho uhera ufata iryo nota. Kuri uyu murya wa kabiri uyu uhita ukoraho, uru rutoki rukurikiraho ukazamuka rimwe, kabiri, gatatu, kane, ukarushyira kuri uyu murya wa kane mu kazu ka kabiri. Uru rundi rusigaye ukazamuka ukarushyira aha ngaha mu kazu ka gatatu. Ngira ngo mwabibonye neza, ku murya wa gatanu, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, niho uru nguru rugomba kuba ruri. Aka gatoki kandi gasigaye rero kaba kari reserve kugira ngo kaze kugira ahandi gakora mu yandi manota ndagenda mbereka. Iri nota rero akaba ari ryo bita do. Hari irindi nota rero rikurikiraho bita re. Inota rya re, murabona izi ntoki zanjye ukuntu zimeze, uheraho uru nguru kuri uru rutoki ni rwo ubanza, uru rusigaye ukarushyira hano. Ubwo ndagenda nitonze kugira ngo muzabibone. Ku murya wa kabiri nanone nababwiye ko iri nota ryitwa re tugiye kwiga. Urundi narwo rukurikiyeho hano rw'inyuma ukaza ugahita urushyira hano, urundi rusigaye ukaza ugahita urushyiramo hano hagati ku murya wa mbere. Ngira ngo mwabibonye ukuntu iri nota rimeze. Noneho tukarikubita re. Twagiye ku rindi nota ryitwa mi. Mi nayo izi ntoki zanjye murazibona uko zimeze, ubanza runo rutoki, uru ni rwo ubanzaho ugahita ukurikizaho uru nguru. Uru mbanjijeho ku murya wa gatanu, uru nanone ngiye gukurikizaho kuri uyu murya wa kane, uru rundi rusigaye rukaza gufata uyu murya wa gatatu. Dore muhereye hano rimwe, kabiri, gatatu kugira ngo mubibone neza. Iri nota rikitwa mi. Mwaryumvise ni uko nguko barikubita. Tukagenda ku rindi nota bita fa. Inota rya fa mwaribonye. Inota rya fa, uru rutoki rwa mbere rufata tuno turya twose tubiri, uru nguru rusigayeho rugafata kano ka gatatu, rimwe, kabiri, gatatu, murabibona. Uru narwo rukurikiyeho rugafata uyu wa kane mu kazu ka gatatu, niho ruruhukira. Nk'uko izi ntoki ari eshatu muri kuzibona. Twagiye, iyo ni fa. Twagiye ku inota rikurikiyeho bita sol. Sol harabanza runo rutoki rufata uyu murya wa gatandatu wo hejuru mu kazu ka gatatu, ugakurikizaho runo rutoki nanone mu kazu ka kabiri hano muri kuhabona neza ku murya wa gatanu. Kano gatoki ko hasi nababwiye ngo ni reserve, nako karaje gahite gakora kuri uyu murya wo hasi wa mbere. Iryo nota rikitwa sol. Twagiye. Iyo ni sol. Tugiye ku rindi nota ryitwa la. La turabanza runo rutoki. Rifatwa gutya. Uru rutoki rwa mbere nirwo rubanza ku murya wa kane, uru nguru narwo rugakurikiraho, n'uru nguru rugakurikiraho. Mu kazu ka kabiri ngira ngo murabireba neza. Noneho ra yacu turayikubita duhereye kuri uyu murya. Uyu tuwukubita ari vide, wo ubwawo witwa ra. Niyo mpamvu turi buwukubita ari vide, twafata n'aha hagati bikitwa ra. Twagiye. Tugiye ku inota bita si. Si, uru rutoki nirwo ruri bubanze. Uru nguru ngira ngo murazireba intoki zanjye. Turabanza uru nguru, duhita dufata uyu murya wa gatanu mu kazu ka kabiri, duhita tuzana izindi ntoki zacu, turafata gutya. Ngira ngo muri kubibona, iri baryita si. Izi ntoki eshatu zindi mwitegereze zageze mu kazu ka kane, uhereye hano 1 2 3 3 4. Mu kazu ka kane niho dushyize za ntoki zindi zisigaye. Si, tugahita dufata do, tukagaruka kuri do. Ngira ngo mwabibonye inota rya do ni iri ngiri, duhita twigarukiramo. Ubwo ayo manota rwose ebana wayiga nk'uko ureba nyakwigishije hano, ukayafata, umuziki azaba ari tayari. Ejo uzaba urimo gucuranga kurusha Bruce Melody. Muri make rero reka nyacemo nihuta kugira ngo namwe mubibone ko ibyo nababwiye ari ukuri. Do, re, mi, fa, sol, ra, si, do. Tayari. Mwabibonye rero biroroshye cyane. Muzakomeze mubikore, mugerageze mushyireho umuhate, yesi muzagera aho ngaho mubikore mubishobore cyane rwose. Uzagira ikibazo azampamagara, hari nimero zanjye natanze, uwo bizananira nzagenda nkomeza mbasobanurira nta kibazo. Kandi mukomeze kwibuka gukora subscribe.